banyita ndabaramye Patrick korera studio Sunrise dufite umutumire rwacu uramubona kuri kamera ushobora kutwibwira nakoze cyane nitwa Prosper Ruvusha ndi umupasiteri ntuye mu Bende Uganda nkorera umurimo w'Imana muri Grace Church mu Bende muri Heart for Global Grace Ministries murakoze cyane Prosper ni umuntu umeze gute hari abantu bakumva batakuzi uzi kandi ukorera mu Bende uri umuntu ki Prosper ni ndi umunyabyaha wagiriwe ubuntu ubundi wari upfuye mu mutima Imana iramuzura nta mateka yihariye mfite wenda naheraho ngo mvuge ngo abantu bamenye undi runaka ariko nyahera kuba ndi umupasiteri mbwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo ngamije kugira ngo abantu bakizwe biyunge n'Imana bave mu rupfu bazurwe bazabona ubugingo buhoraho ayo niyo mateka niva nakwita ko ari amateka y'agaciro aricyo mbereyeho nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ukaze cyane uvuze ko mu ikanisa ryitwa Grace Ministries kandi abantu benshi bakuzi n'abakumva bakumva mu ikanisa ry'ubuntu ariko ubuntu uko abantu bagenda bavuga butandukanye siko tugiye gusobanura ariko wowe niko wadusobanura kuri ubwo buntu kuko ubuntu uko babuvuga burasa n'ubwabaye icyaha muri Bibiliya icyo wabasha kudufashaho ni iki muyoboye ikanisa ry'ibyaha se cyangwa bimeze bite nta amakuru nta yahagije arenze ayo ijambo ry'Imana rivuga itorero nyoboye koko twigisha ubutumwa bwiza aribwo benshi bashobora kwita ngo ni ubutumwa ngo bw'ubuntu kandi koko bikageraho bavuga ngo ni rya torero ry'ubuntu kuko hani mu Bende n'abahaje baturutse ahandi baza bababwira ngo umuramenye rya torero ry'ubuntu cyangwa rya torero yaba bavugaga ngo rya torero ryigisha ubuntu bw'Imana nsanga rero ubuntu bw'Imana bwabaye igisitaza ku bantu benshi mu gihe ahubwo ari ukuri mu kuri kwiza kwanditswe mu ijambo ry'Imana kuko ubuntu bw'Imana ni Kristo ubwe ubuntu bw'Imana ntabwo ari nabyita teoloji inyigisho za teoloji ahubwo ni uburyo Imana yerekaniye ineza yayo ku bantu bari bakwiriye kugirirwa umujinya ku bantu bari munsi y'urupfu baterwa n'ibyaha Imana igambirira kubagirira neza itabitewe n'icyo bakoze itabitewe n'uko bayinginze idahatwa n'umuntu ngo ubikore itanabari mu mwenda wo kubikora itekereza kubikora ibinyujije mu mwana wayo uko gutanga Yesu uko kuza kwa Yesu icyo gikorwa Yesu yakoze cyo kugirira abantu neza batari babikwiye nicyo twita ubuntu bw'Imana sinumva rero impamvu abantu batekereza ko ubuntu bw'Imana buhindutse impamvu yo kudutandukanya kandi Imana yo yarabugennye ari uburyo bwo kunga abantu nayo ariko abantu bari mu kubukoresha kugira ngo babone impamvu zabatandukanya bamwe bumve ko ari bo beza hanyuma bagira abandi babe bitewe n'impamvu z'icyo babwiriza rero ubuntu bw'Imana mukuri ni Kristo bwe niwe buntu bw'Imana kuko ijambo ry'Imana ribivuga ibiri bavuga ngo amategeko yazanywe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byazanywe na Kristo murakoze cyane tukira ku buntu ari abantu bagenda bavuga ko mwebwe mu makanisa yanyu byaha byose mubyemere kubera ko Kristo n'ubuntu mbese yabirangije sinzi icyo wabitubwiraho kugira ngo mwaje kubwiza abantu agakiza rero kandi agakiza kabemerera gukora ibyaha sinzi icyo waba urimo kubivugaho muri ino minsi kandi niwe uyobora iryo torero ry'ubuntu reka mbanze ngufashe ku uburyo uzajya uvuga ibintu ntukajya uvuga ngo iryo torero ry'ubuntu ahubwo wenda wajya uvuga ngo iryo torero ryagiriwe ubuntu
aho kugira ngo ryite ngo itorero ry'ubuntu ariko no kwitwa itorero ry'ubuntu ntacyo bitwaye kuko nubundi n'abanyabyaha babugiriwe bahurira muri uwo muryango witwa iryo torero nta n'icyo bizaba bitwaye kwitwa itorero ry'ubuntu ese twakwibaza mu ijambo ry'Imana rivuga iki kuko ntekereza ko ari ryo rishobora guca impaka bigatuma abantu badakomeza guhuzagurika mu kwitana ba mwana intumwa ya Pawulo izi mpaka twaye tugerageza gusobanura uyu munsi zigize imyaka myinshi zagiwe kera natekereza ko zishobora kuba zingana n'uko itorero rya Kristo ringana itorero ry'isezerano rishya urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya kabiri umurongo wa 11 wenda ndabisoma mpereye kuri uwo murongo wa 11 ariko byari kuba byiza wenda abazabisoma bo bazahere ku murongo wa mbere w'icyo gice cya kabiri basome ijambo muri kontekste yaryo nicyo cyatuma babasha kubyumva neza kuko hari ubwo dufata ijambo rimwe tukarivana mu mubumbe w'icyo rishaka kuvuga hanyuma tukarivugisha icyo dushaka ntitureke ngo aribyo rivuga ariko kubera umwanya reka nsome uwo murongo mugufi biravuga ngo ego ubuntu bw'Imana bwamaze kugaragara ndiko ndasoma muri bibiri ijambo ry'Imana nibwo soko y'agakiza ku bantu bose reka wenda ngende nitonde ubisomye nk'uku Pawulo aravuga ko ubuntu bw'Imana aribwo soko y'agakiza ku bantu bose ni ukuvuga ngo hatabaye ubuntu bw'Imana nta gakiza kabaho igikurikira murongo wa 12 ubwo buntu butwigisha kuzimukwa imico mibi yo kutubaha Imana reka nongere imposing kuri ako kantu butwigisha kuzimukwa imico mibi yo kutubaha Imana no kurarikira iby'isi kugira ngo muri ibi bihe bya none tumenye kwifata tugire n'imibereho itunganye yo kubaha Imana mukuri aya magambo ntaho ahuriye na gatoya nicyo abantu baza batekereza ngo ubuntu bw'Imana ngo ababwizera cyangwa babugiriwe batekereza ko bubaha uburenganzira bwo gukora icyaha na Pawulo yaravuze kugira ngo akizo mpaka aravuga ngo ntibikabeho ese dukora ibyaha ngo ubuntu busage aravuga ngo ntibikabeho rero ntabwo ubuntu bw'Imana ari uburenganzira buha abantu uburenganzira bwo gukora ibyaha ahubwo ubuntu bw'Imana niwe muti urinda abantu gukora icyaha Pawulo aravuga ngo ibyaha ntibikabagenge kuko mutari munsi y'amategeko ahubwo mutwarwa kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu rero mu magambo makeya reka tugerageze gufasha abantu wenda nimba hari ababisobanura nabi nimba hari ababivuga nabi ariko iki ijambo ry'Imana rivuga butwigisha kureka kutubaha Imana nirari ry'ibyizi urakoze cyane wenda uko warabisobanuye uraza gutanga amasengesho ku bijyanye n'ibyo ariko wenda ikindi kibazo kirimo none se kubona ayo matorero yagiriwe ubuntu atandukaniye he n'ayo matorero yandi twaje twisangamo kuko hari amwe ya kera yari asanzweho hari n'ayo arimo kugenda asa n'avutse ubu nyine ariyo abantu bitaho inzaduka cyane urimo kubona harimo iyihe diferanse mu gakiza karimo gutanga kandi kagomba kubaka imitima yabo abantu muri iki gihe wenda si icyo ngamije ni ugufasha imitima y'abantu suku kunenga cyangwa gucokora amatorero ariko uwizera wese Kristo n'umurimo yakoze Kristo niwe uba centre y'ubutumwa umuntu akabuvamo hagati abantu benshi mu matorero rero basanga aribo iyobokamana cyangwa kwizera byubakiyeho aho kuba byubakiye kuri Kristo ubundi bakumva ntibumve neza uhereye ku isoko ry'agakiza umuntu akagira ngo gukizwa n'imbaraga ze n'ubushobozi bwe ni uguhirimbana kwe agahora yisumbukuruza iteka kugira ngo abashe kugera ku gutungana Imana ishaka bikamunanira kuko atabasha kubikora kubw'imirimo ye ahubwo akirengagiza cyangwa bakirengagiza amadini akirengagiza gukiranuka kuzanwa n'Imana kubwo kwizera bakumva rero agakiza n'imbaraga zabo kugira ngo gakizwe agakiza
ni guhirimbana kwabo kugira ngo Imana ibemere. Gukiranuka ni kugerageza ari bo bari au centre, ari bo bari hagati y'imyizerere, aho kugira ngo umurimo Kristo yakoze wo kugira abantu intungane ari babi niba wizera bibahe imbaraga zo kuba no guhinduka icy'Imana ishaka. Aho ngaho rero niho bitandukaniye. Kuri bamwe ni ugufasha Imana kubarokora, ariko ku bandi n'Imana ubwayo ibarokora n'icyubahiro kikaba icyayo. Ariko niba kurokoka kwacu aritwe tugufitemo imbaraga, ikuzo si iry'Imana, ikuzo ni iryacu. Nitwe twafashije Imana kuturokora mu gihe ahubwo Imana ariyo yatekereje kuturokora tutaragira n'igitekerezo cyo kuyikunda. Urakoze cyane. Abantu rero bari bazi ko mu by'ukuri mwebwe ibyo bintu zose mubikora nka recommendation, iki bababwire ko hari abantu benshi bagenda bavuga ko mwebwe mugenda mubikora no mu makanisa, hariho n'ikindi kibazo wenda ko mutizera amategeko ahubwo mwizera ubwobona. Uraza kudutandukanyiriza ubuntu n'amategeko mu by'ukuri bifasha abantu barimo kudukurikirana kuri uno munsi wa none babona ikiganiro. Urakoze cyane. Reka ngaruka inyuma kuko izo mpaka hano muri uyu mujyi dutuyemo wa Mubende mu matorero ahari, kuko Grace Church izwi nk'itorero ribwiriza ubuntu bw'Imana kandi bitanabubwirije sintekereza njyewe ko nabo umuyoboke waryo, kuko nta bundi butumwa Pawulo aravuga ngo nihagira uwundi muntu uzaza ubabwira ibindi mu Bagalatiya mu rwandiko yandikiye Abagalatiya bitari ubu butumwa nababwirije. Nubwo ngazaba marayika uvuye mu ijuru avumwe, njya ntangara ukuntu abantu batajya bagira amatsiko yo gushaka kumenya ubutumwa Pawulo yabwirizaga kugira ngo wenda bahere naho babone uko banenga abandi. Amategeko Pawulo aravuga ngo ni meza, araboneye, arera kandi aratunganye. Nubwo atabasha kuboneza gutunganya cyangwa kugira mwiza abayakurikiza, nuko wenda icyo abantu batekereza mu mategeko sicyo yagenewe. Amategeko ntiyagenewe gutunganya abantu, nubwo ari meza, nubwo ariyo ari moro y'Imana. Ni ukuvuga Imana itanga amategeko yariko yireberaho. Ibyiza amategeko asaba cyangwa avuga ni standard y'ubwiza bw'Imana, si standard y'ubwiza bw'abantu. Ni ukuvuga rero abantu mu bumuntu bwabo, kubera icyaha cya Adamu, kubera kononekara kwazanywe mu isi n'icyaha, ntibabasha kugera kuri urwo rugero rwo gutungana nk'uko Imana itunganye. Bakanyimanurira bakagerageza kuyazana ku rugero rwabo kugira ngo babashe wenda bibwira yuko amategeko ariyo yatuma batungana. Puruta amategeko arushaho kugaragariza abantu ko ari abanyabyaha bakeneye Imana. Imana rero kuyasohoza yasohoreza muri Kristo, yuzuriza muri Kristo. Ariko amategeko si mabi, amategeko si icyaha, amategeko ntabangamirana n'ubutumwa bwiza, ahubwo ubutumwa bwiza budufasha gusohoza amategeko tutitwa ko tugengwa nayo, ariko tugengwa na Kristo wabaye umwuzuro w'amategeko yose. Niki wa rekomanda rero abantu bose kuko babasha kumva diferensi irimo hagati, niki wa rekomanda abantu kuri hari abantu bagenda bareba abandi nk'abaje guhangura isi cyangwa gutuma isi yanguka ngo wenda batembere ubuntu niko bababona. Abisobanura kugira ngo wenda biri buze gufasha abantu dusa n'abasoza iyi point ya mbere twari turi buyisana, igaragaza ko ubuntu abantu bakorera mu buntu barimo gutuma abantu benshi bagenda bahanguka. Bakundwa abazanyumva muri iki kiganiro, abo umwami azagirira neza mukabyumva mugamije kwiga, mukabyumva musaba Mwuka Wera kugira ngo abahishurire igikwiye. Nta kundi kuri iruhande rw'ijambo ry'Imana gushaka kose ko Imana yaraguhishuye mu byanditswe. Uburyo ntekereza ko turamutse tugize umwete, turamutse tugize ubushake wo kwiga ijambo ry'Imana tutagamije inyungu zacu, tugamije kubaka ubwami bw'Imana, ntekereza neza yuko byadufasha kumva ukuri. Yesu yaravuze ngo muzamenya ukuri nimuguma mu ijambo ryanjye, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, n'amagambo yanjye akaguma muri mwe, muzaba bigishwa banje nyakuri, muzamenya ukuri kandi ukuri kuzaba batura.
sintekereza rero kuko hari ubundi butumwa bwiza, sintekereza rero ko hari iyindi ntambara ntekereza twarwana kugira ngo twumvishe abantu. Ariko mureke tugaruke ku mwimerere w'ijambo ry'Imana. Niki ijambo ry'Imana rivuga ku buntu bw'Imana? Niki ijambo ry'Imana rivuga ku murimo Kristo yakoze? Tujya turirimba twese ngo naho narira nkicuza nkanababara ntibyariho ibicumuro byanjye, dore impunga nikwiriye ibyaha wakoze n'amaraso ya Yesu masa. Ntacyo nzanye mu ntoke kibasha kunshungura, simfite icyo naguha, nizeye umusaraba uwo wapfiriyeho niwo njaniringira. Rero imvugo igaragara y'ubuntu bw'Imana ni umusaraba wa Kristo. Imvugo ivugika ifatika isobanura neza ubuntu twagiriwe ni igitambo cya Kristo ku musaraba. Hatari icyo gitambo ntihariho kubabarirwa ibyaha, hatari icyo gitambo ntihariho agakiza. Utizeye ubuntu bw'Imana, utizeye umurimo yakoze, ni umunyedini, si umwizera. Murakoze cyane. Niki warekomanda abapasiteri bagenzi bawe kuko nibafite umukingi munini wo kuzagenda babwiriza abantu bafite agatuti uburyo bakabyaza umusaruro muzi ukora abayoboke nabo bakabona iyo nzira y'agakiza y'umusaraba aribwo buntu numvise bakomeje kutubwira. Biratangaje cyane kuko abitwa abungeri b'intama za Kristo nitwe twahindutse abo kuzitatanya, nitwe twahindutse abo kuzishyiramo urujijo, ibyo bita kuzikonfuzinga aho kugira ngo tuziyobore. Icyakora ntawamenya kuyobora abandi aho atayobotse. Ikitara guhinduye ntigishobora guhindura abandi. Ubutumwa bwiza Bibiliya iravuga ngo n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, kandi muri bwo nimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa kudaheshwa n'amategeko, kuzanwa no kwizera kugakomezwa nayo. Abashumba bagenzi banje bazanyumva rero, ntitwaye twubaka ubwami bwacu ko turubaka ubwami bw'Imana, kandi ubwo bwami bw'Imana nta rundi rufatiro ruriho bwakubakirwaho keretse Kristo ari we rufatiro Imana yashyizeho, kandi irukomeresha urupfu rw'umwana wayo. Ubwo Bibiliya ivuga ngo nuko ubwo umwe rero yapfuye akazuka, ariko abariho bose batabaho ku bwabo, ahubwo babaho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Njewe ntekereza yuko tutabwirije ubutumwa bwiza itorero rya Kristo ntirishobora guhinduka, ntirishobora kugira transformation. Ni ukuvuga transformation tuvuga, impinduka tuvuga, kwezwa tuvuga, gutunganya tuvugwa, tubihabwa no kwizera umurimo Kristo yakoze. Murakoze cyane.